Yes, hello guys, welcome back. So, hari abantu bagiye banyandikira inbox cyangwa se muri comment muri video nakoze bwa mbere, bambwira ati gufungura account byaranze, bamwe ati turushyiramo igihugu kikagarukamo, hagagarukamo mu Rwanda. So, uyu munsi rero ngiye kongera kubikora bwa kabiri, nsubiza abantu bagiye bahura n'icyo kibazo. Icya mbere kugira ngo ubone video nzajya nkora cyangwa se nzajya mbakorera buri munsi, ni ukuba warakoze iki? Warakoze subscribe kuri iyi channel igiye kujya icaho aya ma video. So twihuse cyane tudakererewe, tugiye kubikora. Murebe neza, nimwihutije video tugendana akantu ku kandi, kugira ngo hatazajya hagira umuntu ubikora nabi ugasanga biranze cyangwa se account ye ibaye iyitemewe kubera kubikora nabi. So iyi ni account yanjye ndimo, ngiye gufungura indi nshyashya kugira ngo bibereke neza. So twagiye urazamuka hano kuri utu turongo dutatu, wakande, numara kuhakanda ndabibereka byose kugira ngo hataza kugira akabacika. So numara kuhakanda rero urahita uza hano handitse setting and privacy. So muri kuhabona uhakande. Numara kuhakanda naho rero uramanuka hasi cyane urebe hano handitse logout. Logout muri kuhabona hano, uhakande. Nurangiza uhite uroginga uti nyine hano. Ndagerageza kubereka akantu ku kandi kugira ngo hataza kugira umuntu ubikora nabi. So ubu turoginze account, ubu tugiye gufungura account nshyashya. So hano rero nk'uko nabiberetse muri video ya mbere, abantu barambwira ati byaranze, ngiye kukwereka uburyo ufungura account iguhembera views wagize kandi udakoresheje VPN nk'uko mwagiye mubibona abantu babibereka. So twagiye rero urabona ko hano harimo u Rwanda. So sinzi abantu banyandikiye bambwiye ati twebwe dushyiramo ikindi gihugu bikagaruka ari mu Rwanda. So ngiye kubiberekera hano kugira ngo mubibone neza. So turaza hano tukande hano ku Rwanda, urabona dukanze hano ku Rwanda, murabona ko hariho u Rwanda, murabona ko aka kantu kavivuye ko ari mu Rwanda, muri kubibona ko ari Rwanda. So tugiye kureba United States. Turamanuka hano hasi cyane niho iba iri United States. Ngiyi hano twayibonye, ngiyi United States muri kuyibona mwese hano. So ngiye rero ngiye kuyikandaho, dore nyikanzeho muri kubibona. Murabona yuko undirect ihisijyamo, murabona ko ihisijyamo hano, muri kuyibona ko ari United States. Hari abantu bagiye banyandikira rero, ari nayo mpamvu nkoze video bwa kabiri, bambwira ati twebwe dushyiramo ikindi gihugu hakagaruka mu Rwanda. Gute hagaruka mu Rwanda? Sinzi rero, ugende wongere ubikore bwa kabiri, wenda bishobora kuba ari ama network make ubufite cyangwa se izindi mpamvu nge ntazi. So murabona ko ngiye mpinduye igihugu kigakunda. So hano rero ikindi duhita dukurikizaho rero, tumaze guhindurira iyi location tuhita tuza hano, turahita dukanda hano. Hano nta kindi ukora, urahita ukanda hano. Hano ni nk'uko muri kubibona, urahakanda. Numara kuhakanda, urahita uza hano handitse email dot username. Uraza ushyiremo email yawe itarigeze itarigeze ifungurwaho account na rimwe. Turandikamo email itarigeze ifungurwaho account, email itarigeze ifungurwaho account. Gatatu. So kadukoreshe iyi, murabona ko iyi ngiyi bidakunda, bivuze ngo mfite account yayo. Kadukoreshe iyi turebe. So murabona ko iyi yemeye, nshobora kuba na account yayo mfite. So hano rero batwohereje password kuri iyi email, bahita bayikohereza aka kanya, murabona ko ihise ngeraho nona. So ni 85 24 68 8. So
uhita uyishyiramo nk'uko baba bayikoherereje. Ushobora kutazara hejuru ukajya kuyirebera, ukajya kuyirebera inbox muri email. Si ngombwa ngo uyisange hari hejuru, so ibi byari bigiyemo si ngombwa. Thank you for favor. Uraza hano kuri profile, murabona ko review history, yes. Ya murabona ko account yacu twamaze kuyikreatinga nk'uko muri kubibona. So hano rero ikintu tugiye gukora ni iki rero? Tugiye kwa uploading. Sorry, kambanze mbereke ko iyi account itandukanye na za zindi nyine musanzwe mumenyereye. So murabona ko iyi ngiyi yujuje ibisabwa, afite TikTok studio, ikagira balance n'ibindi. So turaza dukande kuri balance. So mba nshaka kugira ngo tugendane akantu kandi niba uzi ko uri mushya, nyamuneka ntukagende udakoze subscribe kuri iyi channel kugira ngo ujye ubasha gukurikira ibintu nk'ibi ngibi tuba tubagezaho. So murabona ko nta kintu kiriho rero, ni channel du create nshyashya. Noneho hari akandi kantu abantu bajya bibeshyaho mu kwa uploadinga, cyangwa se bakambwira ati twebwe twa uploadinze biranga. So ngiye kukwereka rero uburyo ba uploadinga nk'ibisanzwe rero. Uza hano kuri aka kantu nyine, kuri aka kamenyetso ko hagati ukagakandaho. Niyo ari nshyashya nyine ubugomba kwemeza, ahangaho gakanda yuza ushyiraho ifoto cyangwa se n'ikindi kintu. Wenda reka twa uploading. And the next. Warangiza ukandikaho title nk'ibisanzwe. Kandikaho amagambo video yawe ushaka gushyiraho, urugero true love. Sorry. True love. So washaka ugashyiraho ama hashtag vibe, ukareba kandi ukareba hashtag zakoreshejwe n'abantu benshi, nk'iyakoreshejwe na 1.8 billion, ukaba ari ukoresha kugira ngo video yawe nyine ize kurebwa n'abandi bantu. So hano rero iyo birangije uraza ugafungura tuno tuntu twose. Iyo tudafunguye utu tuntu twose, iyo tudafunguye uradufungura. Ikindi ugomba kwibuka hano ni ugushyira muri high quality, kalite hano, ugafungura kano kantu ukagafungura kakareba hirya kugira ngo video yawe ize kuba igaragara neza. Warangizwe tukanda post kugira ngo video yawe itangire igeho. So aba bari kukubwira ngo ukonekitane na Facebook. Aba bari kukubwira ngo ukonekite kuri Facebook, ariko si ngombwa, utabishaka ntiwabikora. Turategereza video ijeho. So video murabona ko igiye. Hari abantu rero bajya bagira ikibazo bakambwira ati twebwe tujya twa uploadinga video ikanga kujyaho. Murabona ko video yamaze kujyaho. Iyi ni indi video, murabona ko video yagiyeho nta kibazo. Iyi video yagiyeho. Murabona ko video yamaze kujyaho. So abantu rero bajyaga bahura n'iki kibazo, andizera ko kibaye clear. So ikindi kibazo cyose uzajya ugira ndabasubiza rwose muri comment, kandi iki rwose nkeke ko tukirangije hano. Ntabwo umuntu uzajya ufungura account bikanga agiye subira muri video arebe neza ko yabikoze nk'uko nabikoze kugira ngo atazajya yibeshya. So ndabashimiye. God bless you. Ciao ciao. Naho muri yindi video ikurikira.